tubwire rero ubundi bari babanye gute uko mwababonaga cyane ko bari bamaze umwaka babana ehe twe twabonaga nta kibazo bafite ahubwo natwe biriya bintu byaje kuba byaradutunguye yego kubera rwa rugo rwabo nta muntu waruzi ko biriya byabamo biriya bintu byatunguye abantu benshi benshi cyane pe hanyuma se amakimbirane yabo namwe mwamenye ejo bundi cyane ko mukanya numvaga hari umumama hano wavugaga ngerega ngo bari basanzwe ngo bagirana amakimbirane ibyo byo nini bisanzwe kandi mu miryango none mwabimenye ejo bundi aho inzu yatwitswe cyangwa se mwe musanzwe mu byumva oya twe twayonge ibyo nyibyo nabwo nabyitayo byo kubaza gutyo cyo kubera ibyo nabwo narimbise yego ariko nuko twumvishe koko mu gitondo karekare mudugudu yari yagiye mu bibazo byabo eh mudugudu eh akimara kwava rero sinzi ibyo basigayemo nyine ariko biraya byahise biva eh hari ibyo numvise ko ngo umutantine waho na nyirabusha ngo bakubitaga umugabo ibyo bintu byaba ari byo cyangwa se ni amakuru abantu bavuga bashyushye inkuru nyine buri muntu we avuga iki buri muntu yivugira icyahuye nacyo yego eh none rero mugiye kumva mwumva ngo inzu irahiye byagenze bite wabyumvise gute kugira ngo mutabare cyane kandi ne wakuyemo uriya mubyeyi n'umubyeyi wakuyemo nakabebe bose bose yego cyane kare wabatabaye byagenze bite rero noneho nyine nge kariya kubera mu bose ura twatumaze no kumukorera iriya hariya nyiramazu nyiramazu eh kwa hari ari micanga twatwaraga ruguru yiwe hari aruguri we nyine kunza bamwe yego twari tumaze no mucanga kumara kutwara twaragiye nge nayo imaze no kugera no mu rugo yigera mu rugo ndavuga ati rekame nicare mu nebe nabwo ngiye kwicara mbona biranze ndabati rekame niryamye ku buriri bw'umwana bwo muri saro yego giye kuma numva abantu barashakuje kundi bari guhurura nyine gihe nahise mbyuka manza amagara munsi y'urugo ndareba mbona inkongi y'umuriro harari gushya cyane ari kwaka nange ndavuga ati reka amagere ndebe kinaramanutse nsanga hari abaturage benshi benshi pe ariko bakavuga ati mu iyo nzu harimo umuntu kinavuze ati kuva bari bafite ubwoba ubundi reka nitange ikiraba nyine imana nayo irabigira ute ibireba kinarazamutse ngera mugende kuzamuka amasikariye ngongeriwe ibirahuri by'urugi rw'imbere byahise biturika ngihagera yego ariko nkabona muri salo harimo umuriro pe mwinshi cyane nahise nkati nyuma kubera ngiye ranzuna nayikoze ubuyede hari ahantu hari mu bwihe nyine mu bwiherero bw'inzu m'imbere hari akadirishya nahise shakisha ipiki aho ngaho ku ruhande ndayibona akadirishya ndagaca maze kugacya ndabi ibyo bintu kandi abantu bose bari kwimananya ngabivuga gabikunda kubivuga iryo jambo yasohotse yambaye ubusa muri buri hari ikintu rero amagani bamwe bavuga ngo ni gushyushya inkuru bamwe batini ubusa wowe mu magambo yawe uri kugira uti nakayisume gato yakayisume gato ya n'ubusa buriya birahuye oya imamu ngiye mvuga kare gato yagasume gatoya twaramukure mu gihe turi kumukurura gahita gasigara asohokamo yambaye ubusa buri buri atubwiye ngo yaravuze ngo umwana wanjye ari hehe none mu byo twumvise yaganiye na papi ko yavuze ko ngo yafashe umwana akamunaga mu idirishya akagwa hasi oya ibyo bintu we yabivuze nyuma umwana yamaze kumubona Iyo umwana ninjye wagiye mu nzu muri urimo waka muri make ibyo umwana ari no muri ubuse turamenya ibyo umudamu yavuze nicyo kinyoma ibyo uvuze nicyo kinyoma noze kandi njye umwana wamwikuremo ngamutanga n'abaturage babireba ngongera ngasubiramo ngakuramo n'umugabo umugabo ngamukura agaca mu idirishya nangaza mukurikiye sawa mugani we nibyo guteye ikibazo nubwo ngiyewe nta kibazo nagize impamvu nyine nagize ikibazo nge naje nabara yego kandi ibyo ngibyo ngiye no kugika ibyo nabwo byandebaga nge nagira gute narwanaga n'ubuzima bw'abantu barimo yego nabe ibyo kuvara yego mbonye umuntu ntabwo aba ari ubwa mbere mbonye umuntu wambaye ubusa ku buryo navuga ngo oya ikibazo mvuze ntabwo ari ibindi ikibazo mvuze ni nk'i hari nk'ukuntu umuntu abona ikintu bikamutera nyine nk'igikomere akavuga ati koko ndatabaye ate ko
kuba nabona umubyeyi wambaye ubusa nyine bikakubabaza kwa nicyo nshatse kuvuga nyine aho abantu benshi byarababaje cyabirambabaje nanjye byarababaje ariko twe byo nabo twabirebye nta nagaciro twagize ute twabihaye bayo twaje turwana n'ubuzima bw'abantu barimo yego nibyo tuyaje tugira ute tureba nibyo kuvuga ngo ari yambaye ubusa byo nabwo na kareka na kibazo twagize reka wenda hari ikibazo cyangwa kubaza kimasa hari abavuze yuko uyu muryango wa Boaze wari ufite umukozi mubo twumvise batabawe ntago twigeze twumva umukozi ku kibazo cy'umukozi kimasa cyo kimeze gute umukozi yari yasohotse hanze yatabawe nande byari bimeze gute ko nacyo ari ikibazo cya covid oya ngiye waho ngaho nibyo byavuga ngo ni gaze ntabwo ariyo ntagariyo eh wenda we afite ibintu yakoreje ku ruhande kuko ngo Boaze ngo yabwiye umudamu we ngo gaze ngo ngira turitse ngo share ngo gaze ngira turitse nonese gaze ubundi turitse ninzi turika ka gaze iturika nawe kugita ikiwe ntabwo ari kubaho kubera nge ahantu namukuwe hamwe n'urugi nto gaze yari iteretse nto gaze yari iteretse naye ibyo kuvuga ngo ni gaze irahari ni ibiro bitandatu nanayikwemirimo gaze n'abaturage barabirebye niho umukozi wiwe abaturage bari bahari nero ibyo papi we ya papi nayo yaje ibyo nyibyo byarangiye kora valise papi yaje ninzu barangiye no kwiza imyakare twaze tumanuka ku muhanda abariho twicara ageraho nahasaba amazi ndanamusabira barayamuha ariko ukuntu nabonaga njye ameze nakuna nahitaga ngira utenye nihamagara ambirase ngizi dutabare hakiri kare nzamuka rero nahise mura nande na valise papi ariko ari bari kuvugira ati dore umuntu byose byabaye ahari ati ni njye akaba ari njye bamubyira aba njye yaje ni njye umuntu yamanje ku bantu babiri ruguru kunza amanje ku bantu babiri umugabo n'umumama njye nkurikira ndo wa gatatu arangije yahise anamanuka none se umudamu we rero biriya bikomere Boaze yari afite ntago wenda umudamu we twabashitwe kumubona umudamu we nawe nibyo yari afite umudamu we nayikomere na kimwe yari afite umwana avuyemo nta kibazo afite yo nta kibazo yari afite none se Boaze ni ukuvuga ngo ni cya kindi umunyarwanda avuga ngo umutego mutindi ushibukana nyirawo ibyo ngese nabijya buri muntu aba afite ibyiwe yifitiye umutima wiwe nawe ufite uwanjye kubera ngo ibyo yakoze ibyo ntabwo natinyuka kubikora aho gira birambikore nafata amapantaro abiri n'ishati imwe ngagenda ngahunga ubona umuntu akomera icyaha kitaraba hari abandi bakomeje kwibaza ku buryo babonye Boaze yahiye mu maso baravuga bati ni umuriro wamutwitse cyangwa se niyo gaze bavuga yamuturikanye ariko nk'umuntu wamukuyemo wabonye Boaze bisebe yari afite byari by'umuriro ese wenda umukuramo hari nk'ikirido wenda cyari cyamwe kujya mucurangira asoma kunda yo brasinze oya maze kwabaga ari kuririmbira umwana we uri mu nda ubwo se ntabwo yakubwiraga ngo nawe uba uri aho hafi ukoma amashyi ubwo umuntu yaza gutumye ikintu urakizanye ukajya kwiteramo ubwo se bagukubise waba uzizi yego bakubwira turi kutwivangira mu byari nahitaga nigendera rero byumvikane ko wamuhanira wavuze yuko muri kumwe na Boaze umufite nyine mwaganiraga umubaza ati ku bundi wabitewe n'iki ubundi kubera iki watwitse inzu umwana n'usu wawe ntabwo yaba yarakumeneye akabanga ka papa w'umwana gicyo yambyiye cyo nawe ngiye ndanabivuga yambyiye ko abagore ari babi yambyiye ko abagore ari babi yego arindi jambo yambyiraga uko mwavuganaga we yakubwiranga abagore ni babi arindi jambo yongeraga gusohora nibyo nk'iryo yambyiraga gusa nibutsa kandi kantu abandi nta kuntu wavuga ngo ni abarozi babimubyiye yego nose umurozi aragushuka kurusha ubwenge umurozi yaje kugushuka kurusha ubwenge yamanje akihera hose nose kuba numa njye ntabwo waza ngo yabaretse gato kimasa nawe aho ngaho urabukoze ikosa niye kosa ubuhanuzi ni ibiro njye wumva ngo ubyire impamvu njye mvuze ngo ntabwo yamanurira bigaragare ko hari ikindi kintu kimasa duhishe oh yumva njye ngo ubyire impamvu aba mu kove acuruza butike sibyo atarazana n'umugore naho twarakoranaga ibintu by'ubuhanuzi
ntabwo nari mbimuzi urumva nayo mpamvu rengeye kuba narumvishe ngo ni umuhanuzi njye buriya ntabwo ari kuza kumanurira eh mbese muri make wahereye ku kera uri nk'umukozi we njye kubera buriya twari tumenyereye kuva akiri mu kovi eh yabaga mu kovi ari bosi wawe eh ariko kimasa rero waziranye na Boazi kuva kera yamara Boazi uramuzi ari nayo mpamvu wamugana uyu munsi ubitse amabanga menshi no mubazabazwa kimasa azajyayo njya kubazwa iki se ahubwo yagiye kubazwa kima wagiye kubazwa Ose nje nigeze njya kubazwa nje bamba nje nagiye kuri ribu bambaza ibyo bagomba kumbaza. Yego. Baramya ati bizakurikira bazamamagara. Aho se urumva utazajyayo? Naho nzajya. Noneho harakantu kandi. Aho usajye sasuzuguriza. Baranyishyuye se. Abantu icyo atakubwije ntaba gifite. Avugisha ukuri kuri n'ukuri. Ikinyoma ni ikinyoma. Ameze nkanjye. Nje nkunda umuntu umeze uri. Hari ikintu nshaka kukubaza. Uravuze ngo yakoze ibikorwa by'ububwa. Rano bari bwabo nimbwa yatwikiye abantu munzu noze impamvu nge mbikubyira urumva nta muntu w'umugabo ufite ubwenge buzima na roho mutakatifu ugoma gufata umwanzuro wo gutwikira umugore n'umwana we munzu ariko ndabona ko ubwo agiye n'ububwa none katabaretse ngo yabanze akabasohora abo giti cyabo bakavamo akitwikiramo kimasa rwose ati ubwo nubwo ari boss wagiye sinye kuvuga karimbwa katabikoze ngo yitwikire karimbwa mbese muri make ya ndi wo kugasoze Gasaro TV Bakunzi ba Gasaro TV na kiranuka turasuhuje aho merereye mu mpande zose zisi mvuga impande ntabwo mvuga impande njya mbona umuntu buri munsi nivuga ngo mu mpande zose zisi akaza yandika ngo ni mu mpande mvuga ni mu mpande zose zisi kandi mbabwira ko tubakunda cyane namwe nzi ko mudukunda niyo mwamura abantu 10 muradukunda ko ibigano byacu hago ndabikora ngo mbone hariho zero habajyaho abantu niyo babari bacyari ko munsa abo rero ni mwebwe suhuje kandi ni mwebwe nkorera twakiriye umupapa niba ari umupapa niba ari umusore hago mbizi turi kimisagara hano hafi cyane yaho umugabo witwa Boazi yatwikiye umugore n'umwana uyu mugabo rero mugiye kumva byinshi bitandukanye araza kwibaza ate se Nibiri n'umusore nta kibazo ndakoresha njye umugabo kukuru umugabo ibyo wakoze ni ibikorwa by'ubugabo byagenze bite ese afite uruhare ki muri ibi byabaye hagati ya Boazi n'umudamu we byaba byaragenze bite yaba yarakinye cyangwa se yarajuwe iyi herore cyangwa se yaragize akahe kamaro muri uyu muryango kugira ngo bamwe bagihumeka tujye kugana byinshi bitandukanye ukurikira iki kigano ntukureho urasobanukirwa byinshi cyane tugwaye ikazi onje banyita tuyisingize Jean Claude ariko mu zina risanzwe bakabanyita kimasa kubera iki bakwita kimasa yegereze mikro kimasa ni izina bamimbye kubera akazi nkora kora kae kazi nge ndu umukarane eh uri umukarane eh niyo mpamvu re bamimbye kimasa this tugukuye no mu kazi kawe nta kibazo umeze neza ndashima imana nakomeje nkwita umugabo mbabarire ariko kandi umupapa ewe umupapa eh ni umupapa w'umwana umwe umwana umwe imana ishimwe none se ute muri zikartier rero eh naye mwa uri amudugudu Boazi atuyemo Boazi atuyemo nisere ko nawe rero nufatwa n'umujinya utazakora nk'ibyo Boazi yakoze aya yabure muntu abafite ibyiwe abafite ibazo byiwe afite n'umutima we eh kubera nabwo umuntu yagendera kubyo umuntu akoze kareka nabwo bibaho ntago bibaho kandi uko uru rugo rubanye siko ruriya rubanye siko ibyo byo rwose unsubije neza cyane hanyuma se kima reka twiganirire rero ubundi mu buzima busanzwe Boazi n'umufasha we Belize bari babanye gute twajyaga tubona ibiganiro byabo tukabona ari mu rukundo ariko tutazi ko ibyo bibazo byose bihari tubwire rero ubundi bari babanye gute uko mwababonaga cyane ko bari bamase umwaka babana eh twe twabonaga nta kibazo bafite ubwo natwe biriya bintu byaje kuba byaradutunguye yego kubera ruwa rugo rwabo nta muntu waruzi ko biriya byabamo biriya bintu byatunguye abantu benshi cyane pe hanyuma se amakimbirane yabo namwe mwamenyeje ubundi cyane ko mukanya numvaga hari umumama hano wavugaga ngerega ngo bari basanzwe ngo bagirana amakimbirane ibyo byo ni bisanzwe kandi mu miryango none
ngabimenye ejo bundi aho inzu yatwitswe cyangwa se mwe musanzwe mu byumva oya twitwayonge ibyo nyibyo nabwo nabyitayo byo kubaza gutyo cyo kubera ibyo nabwo nari mbise yego ariko nuko twumvishe koko mu gitondo karekare mudugudu yari yagiye mu bibazo byawo mudugudu eh yakimara kwava rero sinzi ibyo basigayemo nyine arabira byahise biva hari byo numvise ko ngo umutantine waho na nyirabusha ngo bakubitaga umugabo ibyo bintu byaba ari byo cyangwa se ni amakuru abantu bavuga bashyushye inkuru nyine buri muntu we avuga iki buri muntu yivugira icyahuye nacyo yego eh none rero mugiye kumva mwumva ngo inzu irahiye byagenze bite wabyumvise gute kugira ngo mutabare cyane kandi ne wakuyemo uriya mubyeyi n'umubyeyi wakuyemo nakabebe bose yego cyane kare wabatabaye byagenze bite rero noneho nyine nge ariya kora mu bosi ura twatumaze no kumukorera iriya hariya nyiramazu nyiramazu ko hari ari micanga twatwaraga ruguru yiwe hari aruguriwe nyine kunza bamwe yego twari tumaze no mucanga kumara kutwara twaragiye nge nayo maze no kugera no mu rugo yigera mu rugo ndavuga ati rekame nicare mu ntebe nabwo ngiye kwicara mbona biranze ndabati rekame niryamiye ku buriri bw'umwana bwo muri saro yego ngiye kumva numva abantu barashakuje ngo ni bari guhurura nyine nge nahise mbyuka manza amagara munsi y'urugo ndareba mbona inkongi y'umuriro harari gushya cyane ariko aye ndavuga ati reka magere ndebe kinaramanutse nsangara abaturage beshi beshi pe ariko bakavuga ati mu iyo nzu harimo umuntu kinavuze ati kuva bari bafite ubwoba jubundi reka nitange ikiraba nyine imana nayo irabigira ute ibireba kinarazamutse yegera mugende kuzamuka amasikariye ngongeriwe ibirahuri by'urugi rw'imbere byahise biturika ngihagera yego ariko nkabona muri saro harimo umuriro pe mwinshi cyane nahise nkati nyuma kubera ngiye iranzuna nayikozeho ubuyede hari ahantu hari mu bwihe nyine mu bwiherero bw'inzu mo imbere hari akadirishya nahise nshakisha ipiki aho ngaho ku ruhande ndayibona akadirishya ndagaca maze kugaca umugore yari ari hehe hafi aho ngaho umudamu nahise twaze tumukuramo tumaze turi kumukurura nabwo ari kuvama tabi nyine nabwo kumurwanisha buryo ngo tureke asohokamo byihutirwa turanyije yasohotsemo yari yakenyeye agasume gatoya ndabi ibyo bintu kandi abantu bose bari kwimananye ngabivuga ngabikunda kubivuga iryo jambo yasohotse yambaye ubusa muri buri hari ikintu rero amagani bamwe bavuga ngo ni gushyushya inkuru bamwe bati ni ubusa wowe mu magambo yawe uri kugira uti nakayisume gato yakayisume gato ya nusa buriya birahuye oya impamvu ngiye mvuga kare gato yagasume gato ya twaramukure mu gihe turi kumukurura gahita gasigara asohokamo yambaye ubusa buri buri umuntu bari baturanye nyine mu gikari no bamuhaye akantu yahise yambara kimara kwinjira mu nza baravuze ati umwana wanjye ari hehe nge nahise ninjira muri rya dirishya ninjiramo imbere muretse gato uratubwiye ngo yaravuze ngo umwana wanjye ari hehe none mu byo twumvise yaganiye na papi ko yavuze ko ngo yafashe umwana akamunaga mu idirishya akagwa hasi oya ibyo bintu we yabivuze nyuma umwana yamaze kumubona iyo umwana ni njye wagiye mu nzu muri urimo waka muri make ibyo umwana ari no muri saro ubuse turamenya ibyo umudamu yavuze nicyo kinyoma ibyo uvuze nicyo kinyoma nozi kandi njye umwana wamwikuremo ngamutanga n'abaturage babireba ngongera ngasubiramo ngakuramo n'umugabo umugabo ngamukura agaca mu idirishya nangaza mukurikiye buri muntu we agenda avuga icyo ashaka buri muntu agenda avuga icyo ashaka buri muntu umva we yavuga ibyo yumva yishakira ku giti cyiwe ko byari ibihe bigoye none wabigenza ute mudamu arasohotse uri umupapa yego amaga n'ibyago byabe byabaye ariko reka mvuge ngo nimba boko boazi ndabize ndi bigana zabibona niyo yanaza cyangwa se uko byagenda kose ariko yakoze amakosa kuko kimarika nk'ubwire kubona
navuga ngo ubwambure bw'umugore utari wawe ni nabyo abantu bakomeje bavuga kariya n'umudamu arura hanga nibyo yavugaga uti nabagabo bari bahari bagize ikimwaro bagire soni ati kubona ubwambure bw'umubyeyi niyo mpamvu jyewe uvuza kayisumi niyo mpamvu nanjye mbitinzeho ndibaza wa mugani we nibyo guteye ikibazo nubwo jyewe nta kibazo nagize impamvu nge nagize ikibazo nge naje nabara yego kandi byo ngibyo ngiye no kugika ibyo nabwo byandebaga nge nagira gute narwanaga n'ubuzima bw'abantu barimo yego nabe ibyo kuvara ngo mbonye umuntu ntabwo aba ari ubwa mbere mbonye umuntu wambaye ubusa kuburyo navuga ngo oya ikibazo mvuze ntago ari ibindi ikibazo mvuze ni nki hari nk'ukuntu umuntu abona ikintu bikamutera nyine nk'igikomere akavuga ati koko ndatabaye te ko kubona abantu umubyeyi wambaye ubusa nyine bikakubabaza kwa nicyo nshatse kuvuga nyine aho abantu benshi byarababaje cyabirambabaje nanjye byarababaje ariko twebwe iyo nabo twabirebye nta nagaciro twagize ute twabihaye bari twaje turwana n'ubuzima bw'abantu barimo yego nibyo twiyaje tugira ute tureba nibyo kuvuga ngo ari yambaye ubusa ibyo ntabwo nta kareka nta kibazo twagize reka wenda hari ikibazo cyangwa kubaza kimasa hari abavuze yuko uyu muryango wa Boaze wari ufite umukozi mubo twumvise batabawe ntabwo twigeze twumva umukozi ku kibazo cy'umukozi kimasa cyo kimeze gute umukozi yari yasohotse hanze yatabawe nande byari bimeze gute ko nacyari ikibazo cya covid oya ngiye aho ngaho ndabasobanurira kubera nge mbagira bwa mbere na mbere yego nge nahageze umukozi ari hanze nanone ikiganiro cyose ndi gukora ndikujya nambivugamo umukozi yari atetse ifiriti hanze yego umukozi yaratetse ifiriti hanze tunamaze no kubakuramo uyu yashatse n'ahantu isafuriya igiye arayibura irimo ifiriti ntose ubwo urambwe ibyo njye ntabwo nzi niba ari abantu bayitwaye kuba abakarani bagenzi bawe bahise bakarani njye narwanaga n'ibyo naje kureba ntabyo kuvuga ngo ndarebye amasafuriya niho batwara na 70 ibyo ntabwo byandebaga ubuzima bw'umuntu nibwo bwa mbere njye namanje gukiza ubuzima bw'abantu yego nibyo bintu namanje kugira ute gukiza ikindi kibazo abantu bakomeje kwibaza uburyo wowe utsindagira ukavuga ko ari wowe watabaye umwana kandi nyina w'umwana avuga ati jyewe aya nge n'abantu bari bahari nge ninge wamwikuriye mu nzu urumva yego ninge wamwikuriye mu mwana yego muhereza mugenzi wanje twari turi kumwe twanajyanye no kumurenga uwo mugenzi wanje urumva ukabona ariye mpamvu nyiza kwemera ko ari we mutabanye nyine buri muntu we yivugira ibyo yumva ashaka byaba ari kwakundi se wenda avuga ati ubwo umugabo yavuze yuko nari ndi guteretana n'impamya yuko ari kimasa watabaye umwana kandi hakaba hari amakuru avugwa yuko umwana atari uwe umugabo azatsindagira avuge yuko yatabawe na se ubwo uwamutabaye ari wese akaba ati noneho ninjye winagiye umwana yaba ariyo mpamvu wabona ariyo mpamvu ikindi kintu nongera kukubaza inkuru zasohotse kuri BTN zivuga yuko ari gaze yaturitse kandi wowe ukavuga ko ari wowe watabaye uyu muryango iyi nkongi y'umuriro kuri wowe yari iturutse kuki wasanze ari gaze nk'umuntu wahatugereye bimeze bite ntabwo ari gaze niki nge gaze nayikuriyemo ni gaze biro bitandatu gaze nayo kuyemo irimo gaze yari ikirimo nibyo byo avuga ngo ni gaze gaze ntabwo ariyo ntabwo ariyo wenda we afite ibindi bintu yakoreje ku ruhande kuko ngo Boaz ngo yabwiye umudamu we ngo gaze ngo ngiraturitse ngo sheri ngo gaze ngiraturitse nonese gaze ubundi ituritse n'inzuti turika kaya gaze iturika nawe ku giti cyiwe ntabwo ari kubaho kubera njye ahantu namukuwe hamwe n'urugi niho gaze yari iteretse niho gaze yari iteretse nayo ibyo kuvuga ngo ni gaze irahari ni ibiro bitandatu nanayikwemo irimo gaze n'abaturage barabirebye niho umukozi wiwe abaturage bari bahari nayo rero ibyo papi nawe yaje ibyo ngibyo byarangiye kubera valizi papi yaje n'inzu barangije no kwizimya kare na kizimyamwoto yagiye none se ikima mu byo wumva we rero nk'umuturanyi wabo sibyo wumva ko amakimbirane y'uwo munsi yari yatewe n'iki nyine we ubundi nge ntabwo ninjiye mu buzima bwe cyane ngo mbe nabaza ukuntu bimeze yego kubera turi na kumwe turi kumwe kubera ninjiye bari bamurindishije ngo ari njye umufate inde Boaz yego buriya ninjiye wamufashe
no gushaka gucika kwiwe yashatse gusimbuka ndamufata eh yashatse gusimbuka he eh yarantu kubera ari bipango bibiri icyo yabagamo no hirya cyo ari ikindi gipango yashatse kugisimbuka ngabwemo imbere bitamufata umuyobozi w'umudugu daramye ati wowe mudufashe umuturebere inzego z'umutekano zize twaze tumanuka ku muhanda abariho twicara ageraho nahasaba amazi amazi ndanamusabira barayamuha ariko ukuntu nabonaga njye ameze nakuna nahitaga ngira utenye nihamagara ambirase ngize dutabare hakiri kare birase yaje kizimyamwoto nayo iri kwigendera eh kubera na mbirase njye wabonyati dore umuntu muje kureba umeze nabi ngundi kumwe nawe baje mbahereza umuntu wabo ndanye mbita nzamuka rero nahise mura nande na Valesi papi ariko ari bari kuvugira ati dore umuntu byose byabaye ahari ati ni njye akaba ari njye bamubyira aba njye yaje ni njye umuntu yamanje ku bantu babiri ruguru kunza amanje ku bantu babiri umugabo n'umumama njye nkurikira ndo wa gatatu arangije yahise namanuka none se umudamu we rero biriya bikomere Boazi yari afite ntago wenda umudamu we twabashitwe kumubona umudamu we nawe nibyo yari afite umudamu we nawe ikomere na kimwe yari afite umwana avuyemo nta kibazo afite yo nta kibazo yari afite none se Boazi ni ukuvuga ngo ni cya kindi umunyarwanda avuga ngo umutego mutindi ushibukana nyirawo ibyo ngese nabijya buri muntu aba afite ibyiwe yifite umutima wiwe nawe ufite uwanjye kubera ngo ibyo yakoze njye ntabwo natinyuka kubikora aho gira birambikore nafata amapantaro abiri n'ishati imwe ngagenda ngahunga ubona umuntu akomera icyaha kitaraba hari abandi bakomeje kwibaza ku buryo babonye Boazi yahiye mu maso baravuga bati ni umuriro wamutwitse cyangwa se niyo gaze bavuga yamuturikanye ariko nk'umuntu wamukuyemo wabonye Boazi bisebe yari afite byari by'umuriro ese wenda umukuramo hari nk'ikirido wenda cyari cyamugiye mu maso wenda ngo tuvuge ko ari umuriro wamutwitse kuri wowe wabonaga ari ibisebe byaturutse kuki nge kubera nyinjiramo nge mugende kumukuramo nageze hano yari kumwe n'urugi yego urugiye bari bari kumwe nge namugezeho mbona agifite ibisebe nge simvuga ngo ndahamya ngo nzi ibyamutwitse ni ibingibi kubera nge nasanze mu nzu afite ibisebe mu maso nabwo twamanje no kudiriringa ashaka ko tunarwaniramo asanga murusha ibigango nanamukuyemo nyine we yumvaga ko nawe yakwigumiramo mu nzu agahiramo we yumva ntusi byo gushya we iyo umuntu akoze icyaha akabona bigiye kumubana ibintu bya danje aba yumva atanagira n'ahantu ava kumva yakwigumiramo watwitse cyangwa ni impanuka isa nawe ari aba yari impanuka aba yarasohotse sibyo none we yashaka kugira ngo yigumiremo ndane abonye namurushije ibigango mukuramo namuruje ibigango mukuramo nese ubundi ko baca umugani mu kinyarwanda ngo uwishe ntaririrwa kuki utatabaye abandi ngo wowe nushaka kumwe watewe n'iki kumutabara buraye wageze ahantu ukabona abantu nabwo baragiraho igisa yabitaragira ushakisha uburyo ugira ute urwana nawe paka mukagira ute mugasohoka nako byoroshye ibi bintu none natwasa butwe kubona umuntu w'umugabo afata gahunda akavuga ngo ndatwika inzu kubera ko bavuze ngo umwana suwa ese kiba wowe wabashije gutohoza ukaba arakundaga no gutumwa na Boazi utuntu dutandukanye nge Boazi yari na nimero ye narayigira yari niga yiwe nge yakundaga kunuma wabonaga biriya bintu koko yabikora se uko mwamubonaga nze nge ko nakunaga kuza ngasanga yagiraga na gitari akajya asangaye cyamwe n'umudamu we ari kujya mucurangira asoma kunda yo Brasinzi eh oya maze kwabaga ari kuririmbira umwana we uri munda ubwo se ntago yakubwiraga ngo nawe uraho hafi ukoma amashyi ubwo umuntu yaza gutumya ikintu urakizanye ukajya kwiteramo ubwo se bagukubise wabuzizi yego bakubyatura kutwivangira mu byacu nahitaga nigendera rero byumvikane ko wa muhanuzi Ezekiel we washutse Boazi kuko urumva ko yari yishimiye akabebe twose ubona yuko yishimiye umwana we kuko niba mva kimasa arageragayo agasanga ari gusoma kunda bigaragare ko nyuma byaje ari nk'agateranya muryango birumvikana ubundi kintu cyabaye
birumvikana ko ari ubuhanuzi bwamuteranyije n'umuryango kuko Boaze uburyo nanjye mbyumva yari yishimiye yuko madamu we atwite kandi amutwite kuko nanjye twajyaga duhura basamukanye na madamu wiwe amufitiye agafi kutwatunda abadamu bararikira twajyaga duhura ahubwo ahangaha ndahita mpibaza iki kibazo wowe watabaye Boaze benshi bavuga yuko yari yanasinze wabonaga yasinze ese mu bintu yajyaga gutumamo aga nk'agacupa aya barangiye sinajya kubeshyera umuntu atarigeza numikintu yego je yanumaga ibirayi akantu mamazi akantu mico gitoki akantu mamakara ari kibyo inzoga nabyo nigeze mbona anuma yego kandi nabwo na yayi numa nari kuyimuzanira uyishe ntambwa aririrwa ngira kuyimuzanira Kwaye no kuyisangira no se nange ko nyinywa naye nabwo yari kwinywa wenyine urayinywa se no se ubwo urumva kunywa inzoga ari ikintu gikaze koko noneho rero ubushize tuganira wavuze yuko muri kumwe na Boaze umufite nyine mwaganiraga umubaza ati kubundi wabitewe n'iki ubundi kubera iki watwitse inzu umwana n'usu wawe ntago yabara kumeneye akabanga ka papa w'umwana Gicyo yambyiye cyo nawe ndanabivuga yambyiye ko abagore ari babi. Yambyiye ko abagore ari babi. Yego. Ari ndi jambo yambyiraga. Uko mwavuganaga we yakubwanga abagore ni babi. Ari ndi jambo yongeraga gusohora. Iryo nk'iryo yambyiraga gusa. Aha. Nibutsa kandi kana. Abandi bati bishoboka kuba ari umuntu ngo haroze Boaze. Ngakaba yamuterereza kuba yakora ngo yakora ibyo ngibyo ibyo nawe uremeranya nabo bantu kima kandi uburozi bwo bamuroga bamuroga ubwo se bakuroga ngo uje gutwika ikintu cyabakuroga ngo twikire umugore n'umwana ngo kuko ngo yaramaze kugera kurenga ngamaze ngo bikore ngo mbese gutera imbere ngamaze kubona ibintu by'ubutunzi wa mugani abo barozi ko bagowe nawe ubifata nk'uburozi biriya akabiraniwe we yabikoze ku bushake bwiwe we ni ubushake bwiwe yabikoze ku bushake bwiwe nakuntu wavuga ngo nabarozi babimubyiye yego nose umurozi aragushuka kurusha ubwenge umurozi aje kugushuka kurusha ubwenge yamanje kihera hose we kugiti kiwe uyu murozi ni umurozi nyine nesabaraga umurozi waza kubyira ngo we ntanubwo nakintu muvugana waza kuroga gakora ibyiwe akigendera ntabwo ahagara hamwe nawe ngakubyaye ati kora iki hanyuma wavuze washutswe n'umuhanuzi urumva umurozi atamubasha kimwe wenyine ku myumviro ye yiwe ugiti kiwe n'ukuntu yari azi nawe ko ari umuhanuzi wa mugenzi wiwe aya njye uranabwama njye umugabo ngana kura nabwamanurira njye nkubyiza none se ubuhanuzi ni ibiro ntose kuba numa njye ntabwo aza ngo mbamure oya gato kimasa nawe aho ngaho urabukoze ikosa ndiye kosa ubuhanuzi ni ibiro Je wumva ngubyira impamvu je mvuze ngo nabwo yamanurira. Bigaragare ko ari ikindi kintu ushimasa duhishe. Oh yumva je ngubyira impamvu. Je aba mu Kove acuruza butike. Sibyo? Atarazana n'umugore. Naho twarakoranaga. Ibintu by'ubuhanuzi ntabwo nari mbimuziho. Urumva? Nayo mpamvu renge kuba narumvishe ngo ni umuhanuzi. Je bura ntabwo ari kuza kumanurira. Eh mbese muri make wahereye ku kera uri nk'umukozi we. Nge kubera uratwaye tumenyera. Kuva kiri mu Kove. Eh yabaga mu Kove. Ari boss wawe. Ariko kimasa rero azanye na Boaze kuva kera ari na mpamvu wamugana uyu munsi ubitse amabanga menshi no mubazabazwa kimasa azajyayo jya kubazwa iki se ahubwo yagiyeyo kubazwa kima wagiyeyo kubazwa nose njye nigeze njya kubazwa njye bamba njye nagiye kuri ribu bambaza ibyo bagomba kumbaza yego baramya ati bizakurikira bazamamagara aho se urumva utazajyayo naho nzajya noneho hari akantu kandi aho uzajya sasuzuguritse baranyishyuye se Ibyo navuze byo baranyishyuye. None ubwo se ubutabazi nakoze ari n'umuntu wampaye n'igiceri cy'icumi. None se kuri kumi iki kiganiro nakwishyuye. Kuri kumi iki kiganiro nakwishyuye. Ntacyo ubwo ndishyurwa nyuma. None ibyo tuba tubiretse. Oya tubanza tubwize abantu ukuri. Abantu batazajya bagira ngo n'ibintu byose ni ubucuruzi. None se ubwo ntabwo ari ubucuruzi. Ni ubucuruzi njyewe ndimo. None wigeze unyishyura. Nyine ntabwo nakwishyuye. Kubera yuko nese amakoro aragurwa kima atagurwa buzwa n'iki wabikuyeho ibyo buracyababonye nacecetse burafite umundi bubaze
Eh urabaze Zakeri. Urabita umuntu ndimubaze. Cyose wa Zakeri nako. Bura wowe wabonye nakwihora. Banza witonde. Naba retswe Zakeri akwishye. Banza witonde. Gasaro uri inshuti yanyu. Na kimasa nawe ni inshuti yanyu n'umwana w'umukari. Inshuti no sibyo babajyana mu isafuruka bite. Hari ikintu nshaka kukubaza. Iteka iyo iyo. Nda ndahita nkusubiza akantu gatoya. Kandi urahita ufatwa. Nyine banza witonde maze nkubaze. Buri nejo bundi nkubwira nakuye nimbabara umba makuru ndanakubwira ndaza gukanda kanye ariko ndakubeshya nyine narubwo nagakanda kuka makuru ntagurwa abuzwa niki agagurwa wayagurishije waragurije arubwo ijyo wayagurishije ikintu nshaka kumubaza watabaye umuryango kugira ngo tubone ibyo tukubaza tukwishyure cyangwa wabiteye n'urukundo nje n'urukundo nakoze sibyo ariko nye mu gihe ushaka ejo kamaze nkubazano gatoya Si turi hano imodoka ije utarebase nkarani menye barasaba karani bagenzi banje sinje bahamagaye ngo baze batune umucanga no kuri telefone nose byari kunana kujya gukora aho arasi nguri hari byari kunana kujya gukoraho oya umuntu agufashije amazi usubize byari kunana ngo yisubirize umuntu agufashije ku bushake bwe ntago yabagufashije kuko wamuhaye makuru nje niko mbitekereza umuntu avuze ngo akiri yumbi cyangwa bibiri ntago yaba yaguhaye kubera ko wamuhaye makuru ibyo bintu tubitandukanye ahubwo muzajya mutuma abanyamakuru bagira ubwoba tuvuge tutese niba duha umuntu n'ibyo bibiri mu kanya agata akavuga ati aya maye kuko natanze amakuru tuzajya dutinya oya nimujaye muzatinye impamvu ngiye nakubwira ngo muzatinye sibyo ntabwo mbikubwira sibyo nimujake muzabitinye kubera nyinga gutya impamvu ngiye kubikubwira ngiye nari ibu nizamamagara ikamya ngo nge hehe kujya kuvuga ibyo navuze bazamanza bameki umusimbura mu byizi ntabwo nzaturuka mu gitondo ngiye umugore n'umwana bari mu nzu bazi ko bari burye turumvikana nge ngende ngaruke n'urutwe ubwo nzagira imbere w'umugore se mu byatina nagiye gutanga amakuru ajya mu burira ryame ubwo uravuze ngo ntago uzishingira umugabo witwikiye inzu oya karana oya biraye n'ububwa ntabwo ari njye amubwiye ngo ajye gutwika inzu no wise basi bari kubyicuza hari waba wise boss wawe imbwa kandi uriya ni umukoresha wawe wa muntu wari umukozi akaba sobuje indese ugenze gakibazi noze ubwo tuvuye ko yarantunze ntabwo yaragutunze ko yagwaga imibereho akazi imibereho si ubwo umuntu gwasenyisa ufite umugore n'umwana senyisa ubwo yajyana imbere w'umugore ariko wakongeranya wakongeranya noze niyo wakongeranya ubwo wavuga ko ari bwazo nyine uba wagwaye akazi ubwo se washimishwa nangaye yewe umva ngo byize ukuri buranye ndabeshye ku munsi nge iwanje mu rugo ningize ibihumbi bitanu uri n'umu boss wane ah hapo natinye ndanatinye nge iwanje ningize ibihumbi bitanu ubikuye mu bukarane mu bukarane shaki masa n'umukiri yaba yabuze ngacyura n'igihumbi ari iminsi yose ntabwo ari kigirute hani giye nirirwaho ngataha njuye igiceri cy'ijana kimwe yo urumva nabye nzagusanga wikori uri mu bukarane ngagukoresha ikiganiro ariko kamaze nkubaze nigeze nkubyira ngo ari giye uzankoresha ikiganiro urabyibuka ufite je ukuntu wambyiye warahanuraga namubyiye ngo wamaye kuyojinga somaho cyo ziko nabyibagiwe ese ubwiye umugore ndakugurira none urumva je nabe mubye oya oya neza oya jereka baguteze mikro yawe iraguye amenye je ndabaguteze oya waze kumugura shiteri jereka mbivuge reka mbivuge bizagira ngo kinyamakuru ezeke aho ho nakugaya je ya 700 yarafite icupa aramye ati ngo nifata ngo nawe nkwegwa mu nzira ndabati se nguherekeze tujye gukorana ikiganiro ijambo mbyura ryibuka yakubwiye ngo uki mbyibwirira ntago mbyibuka naho ndacicice yakubwiye oya kimavu gishuye oya junenga unengere rimwe yakubwiye ngo uki ngo nago naguhe ikiganiro je yarambiye ngo na ngifata ifite abantu nyishiriye ngo mubona baze we nabwo urimo ariko nabyo birashoboka nabwo nageze nyuma ngakubwiye ati hari igihe nawe uzagera ukangenera ntabwo nari kubyiryo jambo none nagukeneye kimasa mvugisha uko kima iwanyu ni he yewe se ni mu rugo kavukire nge ni mu ruhengeri sha rwose ndabakunda cyane ndabakunda cyane aba bantu icyo atakubwiye ntaba gifite avugisha ukuri kuri ni ukuri ikinyoma ni ikinyoma ameze nkanjye nge nkunda umuntu umeze uri hari ikintu nshaka kukubaza uravuze ngo yakoze ibikorwa by'ububwa bari bwabo n'imbwa yatwikiye abantu mu nzu noze impamvu nge mbikubwira urumva nta muntu w'umugabo ufite ubwenge buzima naroho mutakatifu
ugomba gufata umwanzuro wo gutwikira umugore n'umwana we mu nzu ariko ndabona ko ari ubwo agiye n'ububwa none ko atabaretse ngo yabanze akabasohora bo giti cyabo bakavamo akitwikiramo kimasa rwose ati ubwo nubwo ari boss wagi sinye kuvuga karimbwa katabikoze ngo yitwikire karimbwa mbese muri make ya ndiho kugasoze none se kimasa rero turimo turasa nk'abagana ku musozo umwe mu bantu ariko ji yuyuguje n'utayimugura ngende ndemeranye imugurije ntago na ubwo turayifatanya ntari ji igihumbi tuyifatanya gute oya ubwo buri mu nyine n'ubukanda kayi nawe ayigure warashaka ji cyorashaka amafaranga n'amafaranga nose ji ndayishyira umwana umwana zangwa ji ndagukora ji nge ni ji nubona ndu umwana wo kunywa ji uyingurira kuko nago ndi bukugure rike oya rike rise nge nge na rike rishaka uyu mugabo bowaze wivugira yuko yakoze ibikorwa ndagenda kugura ji na biscuit nebuze ko ndi umubebe urayishyira umwana so umufite se nose nawe ndakujyana nkwere ku mwana uyimugurire sibyo ni mukuru eh ana ni umwana araniga nese ntiyanywa ji na biscuit nyire wenda mukujyanaho mukwereke nyimara kumukwereka wo mwigurire ku giti cyiwe unjyanishyo masa n'umunyabwenge n'umunyabwenge mba ari umunyabwenge arashaka kujya kukwereka mu rugo uko hameze uhita uterwa n'impuwe uhasiga akavuka k'umuceri namwumvise reka twikomereze ikintu nshaka kumubaza kavuga k'umuceri ubwo sembera utanga umuceri angahe ugeze umane ikiro reka nayo imbavu zanjye zitavunikira muri iki bisagara aretse kamubaza ikibazo habe ni ikibugande ni iki wicuza kubyo wakoze nge nana kimwe nta kwicuza nta na kimwe nicuza koranye ibyo nakoze ni ubutabazi bibanze ntacyo nicuza bo nibumva hari icyo nkwiriwe bazashake nimero yanjye narayitanze nibumva nta kintu nakoze nta kone nyine ngaho ngira uyitanze 079 kabiri 5-2 6-2 1-2 amazina ni Tuyisingize Egisi none se akabazo ka nyuma ko twabonye Bowazi atwarwa na polisi yageze muri ambulance gute bo icyo gihe nge twari turi kumwe ni nacyo cya nyuma tunataha icyo gihe twari turi kumwe ya umupolisi yangaga ko valise papi amufotora okay twari turi kumwe yanga akamufotora yanga akafotora Bowazi icyo gihe twari turi kumwe aravuga ataje kara kwa Ezekiel kubera amujyanye bwa mbere gutya valise papi aramanje tugira ahantu twari turi umupolisi amuhagarara imbere kugira ngo atamufotora yego noneho mu gihe valise papi agiye kwanga kuzengunuka ngo ajye hari ibintu byahiriye nabwo agiye kumufotora nabwo umupolisi arongera agira ute aramwitambe kugira ngo atamufotora ahita amushyira muri ambulance oya ambulance yo yaje nyuma bamutwaye nyuma na ambulance ni pandagare ba ni ambulance imujyanye kwa muganga bamutwaye muri ambulance agiye kwa muganga cyangwa se afitwe na umutekano ya ndasobanukiwe kugirwa n'umwotsi yagombaga no kubanza agakurikiranwa n'abaganga bakareba ko nta kindi kibazo yaba yagize mbere y'uko inzego zimukurikira none ubafungiye kuri station ya Kimisagara biravugwa ko afungiye kuri station ya Kimisagara genze niba wenda barageze nyuma kamukura ariko nge niho nzageze ute ari reka tutashye ibirenze kuri ibi nama hantu kimasa turagushimiye imana iguhe umugisha kandi uwo mutima uzakomezanye ikindi rakongeraho Belise ni nakomangwa ku mutima wamugana n'igikorwa uyu mu papa yakoze ngerago mvuga mu mafaranga ariko burya kubwirwa ngo warakoze birenze n'ayo mafaranga ku buryo kimasa niwe munsi avuga ati nta nubwo yigize amamagara ntituranavugana kandi ari bakuye mu nzu urumva nuko bimubabaje Belise nabona n'ibi biganiro byacu azahamagara uyu mupapa yatanze nimero ye amubwira ati ni ukuri warakoze kimwe nuko n'uyu munsi wabona nta rundi rwango akiri muri izi stress zose muri izi bibazo byose nawe atarakira nawe ibyo aribyo byose na trauma ntago yabura iyo ibintu bikubayeho trauma urayigira amezi 9 urugo rw'amezi 9 birumvikana kuba rwahita ruterwa n'ibyago bimeze gutya nyuma yaho bikarangira umugabo afunze umva n'ubwa mbere umugabo wiwe afunzwe kubwo amafuti yabaye kandi ntabwo atekereza yuko ibyo bintu bizapfa kumugwa iki amahoro harimo no gutekereza ati inzu y'abandi ubu izakoreshwa ite ibyangiritse bizaba ndamutse manutse mageragere nibire byose ni byinshi umuntu yakwibaza reka dushimire n'abantu bari badukurikiye bakoreye subscribe babane natwe mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi kandi rwose kimasa turagushimiye ndetse
twebwe muri rusange nk'abanyarwanda turagushimiye ku gikorwa cyiza cy'urukundo wakoze icyama n'abandi bakigira ku gikorwa yakoze bakagirira abantu neza reka twizere ko ineza wakoze uzayisanga imbere kandi Imana iguhe umugisha samurakoze Gasaro TV.